Mwiriweho neza. Iri ni itangazo rireba abagore bubatse, cyane cyane noneho abagabo bubatse. Haya, umugore umwe agiye kuzajya aba uw'umugabo udakora inshingano ze neza muri urwo rugo. Uwo mugabo yaramuka afashwe yaciye inyuma umugore we, cyangwa se afite undi mugore ahandi hantu, akabihanirwa by'intangarugero. Haya, abagore babiri bagiye kuzajya baba ab'umugabo ukora inshingano ze neza nk'uko bikwiriye. Umugabo ukora inshingano ze neza, akaba afite n'amafaranga, agiye kuzajya yemererwa gushaka abagore bose yifuza. Ibi ni mu rwego rw'isaranganya ry'abakobwa badafite abagabo, babuze abagabo, kuko turi muri crise y'abakobwa benshi badafite abagabo. Ku bw'iyo mpamvu, abagore bubatse mugiye gutangira guha abagabo banyu ba bakobwa b'inshuti zanyu mwiganye, musengana, mukorana, b'inshuti zanyu muzi neza ko badafite abagabo, mukabashakiramo umwe uberanye n'umugabo wanyu. Iri ni itegeko risohotse aka kanya ku tariki 14 mu kwa 10 2025, ku bubasha nahawe n'itegeko nshinga ry'ibihugu byanyu nka Red Pill. Ibi bigomba guhita byubahirizwa nk'uko itegeko ribivuze. Murakoze cyane.